Murakoze urugendo rwanjye mu mupira w'amaguru natangiye nkina mu ikipe ya Heroes Football Club va muri Heroes nkinira Gicumbi umwaka umwe va muri Gicumbi nzi Musanze mva muri Musanze njya muri Police nongera mva muri Police ngaruka muri Musanze uvanga natangiye nkina muri Heroes kijya mu kicoro cya kabiri makinamo igihe gitoya cyane nibwo Gicumbi yaje kunyifuza njyayo nkina yo umwaka umwe muri Gicumbi nabwo sinahatinze mva nza kuvayo njya muri Musanze muri Musanze nabwo makina seze ebyiri njya muri Police nabwo makina seze eshatu mva muri Police ngaruka I Musanze ndumva ari urwo rugendo rwanjye kuva muri Musanze ujya muri Police ni ibintu byiza buri kintu wese aba yifuza gukina muri Police cyangwa akifuza gukina muri AP cyangwa Rayon Sports namwe mu makipe meza dufite muri shampiyona mu Rwanda ya ni na achievement umuntu abagezeho Police urebye imibereho yayo ukajyana n'imibereho ya Musanze n'imibereho ibitandukanye cyane akugwego ubushobozi kwiteza imbere mu buzima busanzwe no kurundi gwego biba bitandukanye sicyo kimwe no gukina muri Musanze Musanze none ikipe nziza ariko Police ku bushobozi iri hejuru cyane ntago navuga ko nagiremewe wende bihe byiza cyane kuko nkijya muri Police bwa mbere nagiyeyo ntangira gukina ngeze hagati muri shampiyona ntangira kutabona umwanya uhagije biza ku seziza kurangira nyine njya mu nkina rimwe na rimwe ntari umutitireri sezi ya kabiri nabwo bigenda uko ntago nari umutitireri muri Police najye nkinaga imikino nk'imikino nk'icumi wenda muri sezi indi nkajya nsimbura nza kuvamo nyine mfashe icyemezo ndavatse kugira ngo mbeho ntakina kandi umukinnyi kugeza ubu ngubu umukinnyi wese yifuza kuba mu ikipe akina ntago imihembere ni byiza pe kubura ahantu nyine uhembwa neza bari sawo ariko nanone nta mukinnyi wifuza kubaho ahembwa adakina birababaza cyane njye nafashe icyemezo nsigaje mu mwaka muri Police turica turaganira n'abayobozi ndabwira ati rero mwandekura nkashaka ahantu njya gukina banzamo kugira ngo urwego rwanjye rugende ruzamuka yego ngaruka I Musanze ibyo nashakaga narayibonye naraje ndakina mwaka wanjye wa mbere mwaka wanjye wa kabiri turahatana turangiza Musanze y'ikipe ya gatatu muri shampiyona ntekereza ko Musanze nyine ku buzima umuntu wabayemo ikipe ya karere kurangiza muri aba gatatu muri sezo kandi iyo sezo twarangije turi aba gatatu ntawe nubwo twigeze turenga umwanya wa gatatu ko shampiyona yatangiye turi ku mwanya wa mbere nk'imikino nka 15 tugenda imbaraga zishira ko guhatana igikombe ntabwo biba byoroshye nk'ikipe ya karere turangiza turi ku mwanya wa gatatu nabyo turabishimira Imana imbaraga cya mbere cyadufashije twagize staff nziza coach Sostene n'abamwungirije icyo gihe turamushimira yatuzaniye mentale ahanini ni imyumvire ko yatubwiye ati birashoboka Kigali nta kintu kinini baba barusha usibye wenda imyumvire yo kumva ko ibintu mubishoboye umupira w'amaguru kugeza uburega urasa nk'uwamenyekanye iyo mufite imyumvire imwe mugakora cyane resultat iraboneka uyu mwaka na kuri Musanze FC dusa nkaho twatangiye uyu mwaka nabi ko kugeza ubu ngubu ntago duhagaze neza ariko ni mu ntangiriro ikintu gihari nyine ni ugukomeza tugakora cyane amahirwe aba hari buri utangiye nabi bigufasha kugira ngo imikino iri imbere tuzitware neza ariko tumeze neza nta kibazo dufite ubuyobozi badushyigikiye baduhembera ku gihe badufashe neza muri rusange cyane cyane nk'akarere ka Musanze ni akarere keza cyane akarere k'ubukerarugendo ni akarere kari developpe ntekereza ko icyo washaka I Kigali ni Musanze wakibona namwe mu hantu heza habaho nabonye nagerageje gutembera ahandi hatandukanye ariko I Musanze ni he kubona abanyakigali benshi barahasohokera abantu benshi bakunda kuza inaha I Musanze ntekereza ko gukina ikipe y'igihugu aba ari indoto za buri mukinnyi wese ni ukuvuga ngo rero mu ikipe y'igihugu ntekereza ko guhamagara harimo bagenzi banjye bahamagaye bo mu ntara aba ari ibintu byiza byo kwishimira ariko nubwo bakiri bake ariko wenda dutekereza ko buri muntu igihe cye kigeze naho mu ikipe y'igihugu yahisanga rero nta gucika intege ni ugukomeza umuntu agakora isaha n'isaha yo shansi zawe zije time yawe ikagera nawe wisanga muri bagenzi bawe uko umutoza yahisemo abakinnyi njye mbona numva ntacyo narenzaho ntekereza ko igihe iyo kigeze nyine
igihe cyawe cyagera nawe yagutekerejeho biragaragara ko nyine amarembo agifunguye umuntu yakomeje gukora cyane gusa nyine bakiye mu ntare mu kipe y'igihugu baracyari bake cyane aboneri rero ni umukinnyi mwiza umukinnyi mwiza ku igihe kigenda kiza nyine ku iminsi igenda yiyongera niko agenda arushaho nyine kuzamura urwego rwe rw'imikinire cyane cyane mu ikipe y'igihugu aho akina aho bisa ni ibisanzwe kuko ni umutitireri ariko mu ikipe y'igihugu urebye nka match amaze gukina itangiye adakina akomeza ashyiramo imbaraga ariko amaze gufatisha mu mavubi niko navuga anamuhana courage rero kandi akomeza gukora cyane nta kindi namusaba ni ukutirara turaganira cyane urumva yo muri abavandimwe kandi mwese muhure ku kintu kimwe muraganira iyo yitwaye neza ndamubwira ibyo atakoze neza ibyo agomba gukora ndamubwira nawe akambwira ati wenda nkurikije match wakinye gucya na gucya amakosa wakoze naya wayakosora muri ubu buryo kugira ngo nyine ukomeze mutere imbere sha ntekereza ko rero ibihe byiza ko nta gikombe nari natwara urumva ibihe byiza wenda nibyo nagiranye n'ikipe ya Musanze ku mwanya wa gatatu ibindi bihe byiza nagize ni ku mwanya wa kabiri twiye kurangiza ndi muri polisi icyo gihe gihe covid itera ntekereza ko ibyo bihe byiza nagize mu mupira w'amaguru umukino ntakwibagirwa ni match twatsinze Lyon Sport hano igitego kimwe ku busa yari match nziza cyane cyane ariko naho ibihe bibi ibihe bibi nanone nabigiriye ku ikipe ya Lyon Sport Transport kigiye twatsinze ibitego bibiri ku busa icyo genza kugiramo impanuka nza kugira ikibazo cyo gutakaza ubwenge mara nk'iminota nka 45 ndi muri koma urumva nkanguka bwa mbere natekereje nabaje umuganga ndabase ko ndi hano arambwiye ati rero wagize ikibazo runaka ukiza kugira ikibazo ndabase uyu munsi ni kwa kangahe arambwiye ni ku cyumweru kandi twari dufite match nyine mbaza abagenzi banjye baza kumbwira nyine ko twatsinze numva ndishimye cyane ariko byari bigoye cyane bivuze ko tubuga kuko ari no mu kibuga ntabwo nibuka ko nari ndi mu kibuga ngiye ubutumwa natanga ko wenda kuri bari umuntu banjye ni ukugira intego bagakora cyane kandi ikindi kintu bakagira discipline cyane kuko discipline buriya discipline ni ubuzima iyo ugira intego mu byo ukora ukabiha akanya ukabikunda kugena discipline ntekereza ko intego zawe zigeraho biratinda ariko ugatsinda